wakora icyo wowe uzasiga ni iki kuvukira isanza sikosa kosa nukuhihakana abenshi buriya muri twe bihakana aho twakuriye kumva haduteye ipfunwe tugitakana aho twakambakambiye kanaho waboneye izuba babona akamaro kawe icyo uzasigura giharanira kumenya kuzabaho hari byinshi wari gutegura uzakora ugeze ku isi ariko wayisanzeho hari byinshi uri gukora icyo wowe uzasiga ni iki Side Said umucuruzi w'umwarabu wamenyekanye muri icyo gihe nyakubahwa Henry Morton Stan Rina Dr. Livingstone bitaga ku migezi n'ibiyaga bigari Alexander Mokey, misioneri ukomeye wicaje abapapa benshi kuri uyu mubumbe bakoze byinshi basiga bike ishuri ry'igahiniza rw'inkwavu hospitals kweshe wari ukwiga cyangwa kwigisha ese ayo mateka tuyigireho ndi mu gihugu imbere ndahatana ntarenze umupaka nk'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles yanga umubatizo night ntekereza byinshi nakora muri iki gihe sindyama ndi nk'ibigo bikomeye nka za Ines Kivaris Roni bashinga amadarapo Geneve mu Busuwisi ndasuka ibitekerezo muri mind isukuye abanyumva nabi bagatitira nka Gustav Adolf von Godson w'igihumbi 1893 isoko ya Nili yayivuzeho iki uwo yari umudage peoples hari byinshi mu byo umudaha agaciro hari n'ibyo utamenye utapfumbishe nka Dr. William Soto Santiago ku mateka y'iyobokamana tuhasuka amarira Pastor Bizimunga tumaze imyaka irenga itanu n'iyobokamana twigisha band namenye uko Captain Ragadi was a colonial agent of the British Empire or kucyo Ubudage bwoheje de Karas Peters kw'establishing a colonia in Tanganyika come on kumenya kuzabaho hari byinshi wari gutegura uzakora ugeze ku isi ariko wayisanzeho hari byinshi uri gukora icyo wowe uzasiga ni iki ibikorwa remezo by'indashyikirwa hafi y'ibirwa bito ubwenge bw'abanyabwenge bugatera imbabare muri rubanda demokarasi igabanya ubujiji siteresi ziturwaza umutwe sinakita umushakashatsi ntazi nuko sabyinyi humeka amateka y'isi n'operasiyo ivunanye ibikomerezwa biribagirana vuba impinja zikavuka n'ubwoba bwo kuzasibanganya iyo nzira ubwenge bwari bwiza audience na politike esikoti ruti bafata intambwe ku bwa Vasco da Gama to Indian Rude witchcraft Rabbi A wa 1844 he worked for CMS na urya inka nka nyirayo mu maso y'abuzukuru kukurukaka ni nko kuryamana n'intare gukina n'ikanzu ya Mesia icyo uzasiga ni iki vision hit iyo uza kumenya kuzabaho hari byinshi wari gutegura uzakora ugeze ku isi ariko wayisanzeho hari byinshi uri gukora icyo wowe uzasiga ni iki iyo uza kumenya kuzabaho hari byinshi wari gutegura uzakora ugeze ku isi ariko wayisanzeho hari byinshi uri gukora icyo wowe uzasiga ni iki